bakunzi ba Rugigana Kiyonga official, nimugire amahoro, mugire impagarike n'ubugingo. Ikaze kuri uyu muyoboro wacu ukugezaho byinshi byiza ku migani nyarwanda, ibitekerezo bikubiye mu myandiko yaba y'abakuru ndetse n'abato, abo ku mashuri ndetse n'ubuzima busanzwe. Kugira ngo bikugereho bitakugoye, kora subscribe, kora share, kora like, kora na comment, tugezeho ibitekerezo. Uko niko kudutera inkunga. Umunsi ndakugezaho agace ka gatatu ka Semuhanuka n'umuhungu we Muhanuka. Agace ka gatatu karagira kati: Semuhanuka akorera umugore w'abandi amayeri, ni nko kumutekaho imitwe. Twagiye. Semuhanuka yabaze ikimasa yima umugabo babanaga neza. Agiye kukibaga yarihoreye, atuma akana kuri wa mugabo ati: gera kwa kagabo aguhe ya marabiti ye akomeraho. Utiyimutize yiyasirize urutare ruri mu rugo rugiye kumumarira ibinono by'amagaju. Kagabo ararakara bikabije, atuma ako kana ati: subirayo ubwire so ko akabije agasuzuguro. Imarabiti yasa urutare koko. Akana gasubirayo kavuga igisubizo kahawe na wa mugabo Kagabo. Semuhanuka ahamagara umugore we aravuga ati: Kagabo simuha kuri iki kimasa kubera agasuzuguro ke, dore yavuze ko ataduha imarabiti. Umugore wa Semuhanuka aramusubiza ati: narabivuze, ubuhahara ugira ni ishyano ye, wese ko agucira kuki wowe utamuha, nyamara ejo uzamukenera. Semuhanuka aramuhakanira ati: reka wiburanira utakuregeye. Semuhanuka aricecekera arabaga. Ikimasa barakimara barinumira. Bukeye Kagabo nawe arabaga. Ahamagara umugore we aravuga ati: uzi ko Semuhanuka yabaze ikimasa akakimara ataduhayeho, none iki tubaze turi bumukorere ibisa na biriya yadukoreye. Umugore arikiriza kuko nawe yari yarababaye kubera ubuyuku Semuhanuka yari yaragaragaje yabakoreye. Nuko barabaga. Bukeye Kagabo agana kwiriba kudahira. Akimara kuva mu buriri, Semuhanuka yicoka mu ruhavu. Ahamagara umugore wa Kagabo. Umugore wa Kagabo atekereza ko umugabo we hari ikibazo yaba asize yibagiwe ko baganiraho, maze yikiriza amategeko yahawe na Semuhanuka. Semuhanuka aravuga ati: yewe sinabona uko sinakora uko Semuhanuka yakoze n'ubuyuku bubi, reka tumurute tumuhe. Mu kugaruka nubona aje mu rugo, uzane igicuma kinini kirimo agatama, nubona nakurakariye
usubireyo uzane ikinini kikiruta. Aha ni Semuhanuka wari uri guteka imitwe ku mugore wa Kagabo yigize Kagabo. Nibikomeza warure wuzuze amasahani uzane ku meza. Uburakari nubona bukomeje ufata akaguru k'ikimasa ukohereza iwe mu rugo, turaba tumuruse kugeza aho nawe azagira isoni zo kuba akayuku. Erega ibi ni umutako w'isi kuko tuzabisiga. Indyarya we ni nka cyantuza. Ibintu bitabo by'ibiryarya rwose ntibitana n'akarimi gasiza amavuta. Umugore abifata uko abibwiwe. Umugabo we avuye kudahira, Semuhanuka amuza runono, yiha agatebe aricara. Nuko umugore wa Kagabo aramuhereza cya gicuma. Kagabo biramurakaza ariko abura uko abigira. Uko uburakari bwakomezaga kwiyongera ni nako yakoraga ibyo Semuhanuka yari yamubwiye igihe yamutekeragaho imitwe yigize Kagabo. Ariko Kagabo yakekaga ko umugore we yaba yasaze. Semuhanuka amaze guhaga afata akayira kaganiwe arataha. Wa mugabo Kagabo agiye kwirukana umugore we, Semuhanuka barabimenye aza gusaba imbabazi no kuvuga uko byagenze. Noneho abaga ikimasa nawe aciraho Kagabo. Umubano wabo urakomeza. Nshuti bakunzi ba Rugigana Kiyonga, ubutaha tuzabagezaho akandi gace gakurikira ko uyu mwandiko ni muremure cyane. Nimugire amahoro kandi mukomeze kugira impagarike n'ubugingo. Mugire amahoro y'Imana.